Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi ku cyumweru cya kane cya Pasika kuri tariki ya 8 ukwezi kwa gatanu 2022. Icyumweru cya kane cya Pasika Kiliziya icyita icyumweru cy'umushumba mwiza. Icyumweru tuzirikanaho ihamagarwa. Icyumweru dusabira vocation, dusabira abumva ijwi ry'Imana ngo babashe kuryitaba. Icyumweru rero buri wese azirikane aho Imana imuhamagara, cyane cyane dusabire n'abantu batekereza kwiyegurira Imana kugira ngo Nyagasani abahe urumuri, abahe imbaraga kandi babashe kwitaba. Yesu ntiyigeze ahagarara guhamagara, kandi mubahamagara nawe waburimo. Niwumva ijwi rye rero ntunangire umutima wawe. Ariko kandi dusabirane bamwe ku bandi, umukristo wese ahamagariwe kwamamaza Yesu. Kuri iki cyumweru rero dusabire ubutumwa bwa Kiliziya kugira ngo Nyagasani agwize abamukorera kandi bamwamamaze hose mu budahemuka. Isomo rya mbere turayisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa, mutwa 13, umurongo wa 14 n'umurongo wa 43 kugeza kuri 352. Pawulo na Barinaba barakomeza bagera i Antiyokiya ho muri Pisidiya. Ku isabato binjira mu isengero baricara, ikoraniro rimaze gusezererwa. Benshi mu Bayahudi no mu banyamahanga bayobotse idini yabo baherekeza Pawulo na Barinaba. Bo rero bakomeza kubaganiriza babashishikariza gukomera ku ngabire y'Imana. Ikintu nkunda mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa ni umwete. Abakristo ba mbere bari bafite intumwa zari zifite Pawulo na Barinaba. Urabona ukuntu bashishikariye kwamamaza inkuru nziza. Ingabire y'Imana ntibayipfusha ubusa. Hari igihe twisuzugura, umuntu akavuga ati hari abandi bakwiye kuvuga, hari abandi bakwiye gukora, hari abandi bakwiye kugaragara. Wowe ingabire y'Imana yaguhaye ukayipfukirana. Ariko intumwa za mbere aho zinyuze zirabiba ijambo ry'Imana. Uzihuye nawe yaba umunyamahanga, yaba umuyahudi, yaba umuyobozi, bose barabamamazamo ibitangaza by'Imana. Ku isabato yakurikiyeho hafi umujyi wose urakorana kugira ngo bumve ijambo ry'Imana. Abayahudi rero ngo babone icyo kivunge cy'abantu bagira ishyari, niko guhinyura ibyo Pawulo yavugaga babisebya. Hari igihe tugira ishyari atari uko tutabona icyiza, ahubwo kuko tukirengagiza cyangwa dushaka kumvisha umuntu uri wakora neza. Kuko ari kanaka nkamurwanya nta n'impamvu mfite. Ishyari ni icyaha gikomeye gituma umuntu ahemuka kandi gituma ubabaza Imana. Kuko kugira ishyari burya ni nko kubwira Imana ko yaguhaye bidahagije. Kandi nyamara buri wese kuri iyi si ibyo afite nibyo akwiriye, kandi nibyo Imana yamuhitiyemo. Kandi nubwo waba utabifite, ntabwo igisubizo ari ukugira ishyari, wenda washaka izindi nzira zo kubigeraho nziza, ariko ukirinda kugira ishyari. Pawulo rero kugira ngo bagaragaze ko ntacyo avuze, batangira guhinyura ibyo yavugaga babisebya. Gusebanya bijyana n'ishyari. Hari ibintu biherekeza ishyari no gusebanya birimo. Nuko Pawulo na Barinaba bavuga ntacyo bishisha, bati byari ngombwa ko ari mwe mubanza gushyikirizwa ijambo ry'Imana. None ubwo muryamaganye mukabona ko mwebwe ubwanyu mudakwiye ubugingo buhoraho, ngaho rero twisangiye abanyamahanga
ni nako nyagasana dutegetse agira ati nagushyiriyeho kuba urumuri rw'amahanga kugira ngo uzajye n'ijambo ry'umukiro kugeza aho isi igarukira. Banze kumva ubutumwa bwabo, none barabwiye bati ubwo mu bwanze reka tubushyire ababushaka. Abantu nibanga ibyo babwira ntuzabibatsindagire, uzafata inzira ujye gushaka ahandi wamamaza inkuru nziza, kuko hari abasonzeye Imana. Abanyamahanga rero bo babyumvise barishima, kuko bo bumvaga banategereje kugirirwa impuhwe. Burya koko uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Abayahudi basuzuguye inkuru nziza, abanyamahanga baranezerewe barishima basingiza ijambo rya Nyagasani, n'abari baragenewe ubugingo bose baremera. Nuko ijambo rya Nyagasani ryongera muri icyo gihugu cyose, ariko Abayahudi boshya abagore b'abapfasoni bubahaga Imana kimwe n'abanyacyubahiro muri uwo mujyi, babateza Pawulo na Barinaba ngo babatoteze kugeza ubwo bamenesha mu gihugu cyabo. Aha rero biratangaje, abantu ngo bubahaga Imana none baraboheje baremeye kugendera mu kigare. Ikigare kirica, ikigare kitwara umuntu kikamubuza ubwenge, kikamubuza gushishoza. Wasanga nawe uri mu bigare bidafite 12, muvandimwe ibohore ku bigare. Nabo rero ngo bamare kwihungura umukungu wo mu birenge byabo, barawubasigira maze bajya mu mujyi witwa Ikoniyo. Abigishwa baho basigaye buzuye ibyishimo na Roho Mutagatifu. Nubwo Pawulo na Barinaba bagiye, ariko abigishwa basigaye banezerewe. Gitumye banezerewe n'iki? Nicyo babasigiye Kristo, kandi Kristo nta cyamo bakuramo kibaho. Duharanire twese rero kuba mu Mana no kuyikomeraho, kandi nitunahura n'ibigeragezo nibitubuza ibyishimo bisendereye. Turazirikana kandi Zaburi y'ijana, Nyagasani uratuyobore inzira zigeza ku bugingo, kandi uzatwinjize mu ngoro yawe. Nyagasani ngwino tuyobore inzira igana iwawe. Naho isomo rya kabiri turisanga mu gitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana Intumwa, mutwe wa 7, umurongo wa 9 n'umurongo wa 14 b kugeza ku 17. Jyewe Yohani mbona imbaga nyamwinshi y'abantu umuntu atashoboraga kubarura, iturutse mu mahanga yose, mu miryango yose, no mu bihugu byose, no mu ndimi zose. Bari bahagaze imbere y'intebe y'ubwami n'imbere ya ntama, bambaye amakanzu yererana kandi bafashe imikindo mu ntoki. Umwe mu bakambwe arambwira ati, aba bavuye mu magorwa akaze, bamesha amakanzu yabo bayezereza mu maraso ya ntama, niyo mpamvu bahagaze imbere y'intebe y'ubwami bw'Imana bayiha icyubahiro amanywa n'ijoro mu ngoro yayo, maze uwicaye ku ntebe y'ubwami akazabugamisha mu ihema rye. Uwakoreye Imana azagororerwa. Amahanga yose, ibihugu byose, indimi zose, amoko y'abantu yose, ni ukuri Nyagasani agerera hose icyarimwe. Uwamukoreye azamwiyereka kandi azamwambika ikamba ry'ubugingo. Hanyuma rero uyu muntu yarabyeretswe, Yohani yarabyeretswe, hanyuma kandi bamubwira ko aba bantu ntabwo babayeho uko babonye. Oya, n'abantu bageragejwe baba intwari, n'abantu batsinze ibigeragezo, n'abantu babayeho uko Imana ibishaka. Kandi ngo ntibazongera kugira inyota ukundi,
ndetse n'izuba n'icyorezo cyaryo ntibizabageraho ukundi, kuko ntama uri rwagati y'ubwami azababera umushumba akabashora ku mariba y'amazi y'ubugingo. Nuko Imana ikazahanagura icyitwa amarira cyose ku maso yabo. Nyagasani niwe mushumba w'abamwiringiye, kandi niwe uhanagura ubwe amarira yabo. Nawe muvandimwe, Yesu akuragire mu rwuri rwe rutoshye. Ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Yohani umutwe wa 10 umurongo wa 27 kugeza kuri 30. Yesu yari yarabwiye Abayahudi ati ndi umushumba mwiza. Nuko yongera kubabwira ati ntama zanjye zumva ijwi ryanjye, ndazizi nazo zikankurikira. Yesu azabe, Yesu arakuzi. Niba umukurikira agutandukanye n'abandi bose, uri ikinege mu maso ye. Niwe mushumba utarumanza intama, niwe mushumba umenye intama igihe cyose naho ziri hose. Ngo byongeye kandi nta n'uzazimukura mu biganza. Data wazima yaruta byose, kandi ntawagira icyo ashikuza mu kiganza cya Data. Jyewe na Data turi umwe. Ubwo ni ukuvuga ko ukunzwe na Yesu akundwa na Data, urinzwe na Yesu arindwa na Data. Muvandimwe, nguwo umushumba mwiza ayobora intambwe zawe, azirinde kudandabirana, kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi ku wa mbere tariki ya 9 ukwezi kwa 5 2022. Turahimbaza abatagatifu Izayasi, Pakomi na Langwida. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Ejo ku cyumweru twijihije umunsi mukuru w'umushumba mwiza. Umushumba uturagiye, umushumba uhamagara, umushumba uduherekeza, umushumba udukenura, umushumba udasanzwe utatuzimiza. Dukomeze tumurangamire, twumve ijwi rye. Muri iki cyumweru dutangiye, buri wese yige kumva gutega amatwi ijwi ry'umushumba mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa 11 murongo wa 1 kugeza kwa 18. Intumwa n'abavandimwe bari muri Yudeya bari barumvise ko n'abanyamahanga bakiriye ijambo ry'Imana. Petero rero ngo agaruke i Yerusalemu, abagimwe batangira kumugisha impaka bagira bati, ubonye ngo uragenderera abatagemwe kandi ugasangira nabo. Ivangura, kumva ko ibyiza byose ni njye byagenewe, undi nta ruhare yabigiramo, nta ruhare yabibonaho. Bavandimwe, imyumvire yacu iraciriritse, twumve ko itandukanye n'Imana. Imana ikunda bose. Inkuru nziza yagombaga kugera no ku banyamahanga. Abayisiraheli kuko barakunzwe baratoneshwa, ariko si cyo kivuga ko Imana izabagarukiraho. Nyagasani azakunda bose abigarurire, kandi abageze mu bwami bw'Imana. Aba bavandimwe rero batangaye kuko Petero ndetse n'izindi ntumwa bagenda bakegera abanyamahanga bagasangira nabo, bakaganira nabo, bagashyikirana. Ariko Petero abatekereza uko byagenze ntacyo aciyeho, agira ati, nari mu mujyi w'i Yope ndiho nsenga nza gutwarwa, maze mbona mu ijuru ikintu kimeze nk'umwenda munini gifashwe mu mfuruka enye, cyururuka gituruka mu ijuru maze kiza kinsanga. Uko nakagihanze amaso nitegereje, mbona inyamaswa z'amagura nezo ku isi, ibikoko by'inkazi, ari ibikururuka ku butaka, ari n'ibiguruka mu kirere. Nuko numva ijwi rimbwira riti, Petero haguruka wice mazurye. Niko gusubiza nti, oya nyagasani,
nabera sinigeze nasamira icyanduye cyangwa igihumanya. Ijwi rituruka mu ijuru ryongera kumbwira riti, icyo Imana yahumanuye ntukakite icyanduye. Ibyo bincuro eshatu hanyuma byose bisubizwa mu ijuru. Ako kanya abantu batatu bari baturutse i Kayisareya bantumweho babahagaze ku rugo nari incumbitsemo. Roho Mutagatifu ambwira kujyana nabo nta gushidikanya. Abavandimwe batandatu mu ruzi nibo bamperekeje, nuko twinjira mu nzu y'uwo muntu. Ubwo adutekereza ukuntu yabonye umumarayika wamubonekeye mu nzu ye, akamubwira ati, wohereza abantu Yope utumire Simoni uhimbwa irya Petero, azakubwira amagambo azagukiza wowe n'urugo rwawe rwose. Igihe rero nteruye kuvuga, Roho Mutagatifu abamurikiraho nk'uko natwe yatumanukiyeho mu ntangiriro. Bavandimwe, ni ukuri Imana ntitoranya. Imana ikunda abantu bose. Kimwe muri logika abantu batumva kuri iyi si ni ukutumva ukuntu Imana ikunda abantu bose. Ishobora kubagirira neza. Njya mbona intambara ziba mu madini, ukabona umuntu araje akubwira ati, yo rwose seri makire ukunda Imana ariko ubuze ikintu kimwe, ubuze gukizwa. Hari abajya babimbwira, ariko ntabwo Imana ikiriza mu idini, umutima wawe yawukiza aho uri hose. Bene izo ntambara rero ziba zigaragaza ko nta ntambwe turagera y'imyumvire y'Imana. Imana ifite umutima mugari. Niyo mpamvu tutagomba guterana amabuye, ahubwo tugomba kuzuzanya. Aho uri habe mu by'ukuri, uhabe wese, ariko wubahe n'undi. Kuko ntabwo ibyiza byaremewe wowe wenyine, nta nubwo ijuru ari wowe uritanga. Imana niyo mu buntu bwayo izatugabira iryo juru bitewe n'uko twarikoreye birumvikana, ariko uruhare runini n'urwa Nyagasani. Petero rero yoherejwe ku banyamahanga kugira ngo nabo bakingurirwe kandi bahabwa Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu aramanutse. None se niba Imana idashyiraho imipaka, twebwe dushyiraho imipaka yihe y'iki? Ubwo boni Petero ati, nahise nibuka rya jambo rya Nyagasani yavuze ati, Yohani yabatirishije amazi, naho mwebwe muzabatirizwa muri Roho Mutagatifu. Niba si Imana yarahaye abo bantu ingabire imwe natwe igihe twemeye Nyagasani Yezu Kristu, jye rero nari nde wo kuburizamo umugambi w'Imana. Bumvise ibyo baratuza, bakuza Imana bavuga bati, noneho Imana yahaye n'abanyamahanga kwisubiraho ngo baronke ubugingo. Noneho niyo mpamvu uyu munsi tugomba gutangarira Imana tuti, noneho na kanaka Imana yamugezeho, noneho na wa mujura Imana yamugezeho, noneho na wa muntu wabaga mu busambanyi Imana yamugezeho, noneho na wa muntu wabaga mu nzika Imana yamugezeho. Erega dushobora no kwibwira ko turi mu idini tukarigumamo ariko tutajya mu ijuru. Kubera iki? Kuko kuba mu idini si byo bizadukiza. Tuzakizwa n'ibikorwa dukora. Bangahe se bava muri ayo madini basengeramo, bakaza bakarara mu mahane, bagasenya ingo zabo. Birambabaza cyane iyo hari abakristu bajya baza kungisha inama, umuntu akaza akubwira ati, ngewe ndasenga ndanaririmba ariko ndi mu nzira ya divorce. Ese ubwo ibyo bantu babihuza bati? Ubukristu bwacu nibugere mu buzima bwa buri munsi, maze Kristo atumurikire, aho kurwana intambara y'amadini turwana intambara y'ukwemera. Nyagasani, umutima wanjye kwaguka, buri wese mu biremwa abone mu mwanya, sinzigere nihugiraho, kandi abagukunda bahamye ku rukundo rutagira umupaka. Turazirikana kandi Zaburi ya 41, umutima wanjye ufite inyota y'Imana nyir'ubuzima. Uwo niwe twese tugomba kurangamira. Ivanjiri ntagatifu yo turayisanga kwa Yohani umutwa 10 umurongo wa mbere kugeza kwa 10. Muri icyo gihe Yezu abwira abafarizayi ati, ndababwira ukuri koko, umuntu utinjirira mu irembo ry'urugo rw'intama
ahubwo akuririra handi abari umushura n'igisambo unyura mu irembo we abari umushumba w'intama. Yesu niwe mushumba mwiza, niwe uragira intama zikamererwa neza zigatekana. Muri iki gihe aho abantu bita abashumba atari bo, aho abantu bigira abashumba batari bo, aho abantu basigaye biyimika, dusaba Imana, dusaba imbaraga, dusaba urumuri rwo kumenya umushumba mwiza uruta bose. Aba ari we turangamira, aba ari we dukurikira, kandi azatugeza mu bwami bw'Imana. Azatwereka inzira, kandi iyo nzira nta kirura kizamudutesha. Unyura mu irembo we aba ari umushumba w'intama. Uwugarira irembo aramwugururira n'intama zikumva ijwi rye, maze agahamagara intama ze mu mazina yazo. Nuko akazahura. Njye nitegereza abashumba kuntu bakunda amatungo yabo, abashumba b'inka ukabona bakunda inka, abashumba b'intama bagakunda intama, kandi ngo buri yose bakaba yizi. Yesu rero we atuzi kurusha uko umushumba amenya intama ze bisanzwe, kuko niwe mushumba mwiza w'ikirenga uruta bose, n'abashumba beza niwe bigiraho. Kuri uyu munsi dusabire abashumba bacu kugira ngo Nyagasani akomeze kubagira uko abyifuza, kandi dusabire n'intama ngo ze kugora abashumba. Twisabire kugira ngo ijwi ry'Imana aho rivugira turyumve, turitandukanye n'andi majwi, dore ko biduhamagara muri iki gihe bidutesha inzira nziza ari byinshi. Yesu ati intama zose iyo amaze kuzikura mu rugo azijya imbere zikamukurikira, kuko ziba zisanzwe zizi ijwi rye. Ntizikurikirwa ahandi, ahubwo ziramuhunga kuko ziba zitazi ijwi ry'abahandi. Yesu yabaye icyo kigereranyo, ariko bo ntibamenye icyo yashaka kubabwira. Nuko Yesu ati ndababwira ukuri, koko ni irembo ry'intama. Abandi bose baje mbere yanjye ni abajura n'ibisambo, intama zanze kubumva. Ni irembo uzanyuraho yinjira azakizwa, azishyira yizane kandi abone urwuri. Umujura agenzwa no kwiba no kwica no kurimbura, ge rero nazamwe no kugira ngo intama zigire ubugingo kandi zibugire busagambye. Yesu niwe mushumba utanga ubugingo busagambye. Mureke rero twese tumusange, tumwakire, tumurekurire ubuzima bwacu. Nyagasani akumurikire, kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa kabiri tariki ya 10 kwezi kwa gatanu 2022. Turahimbaza abatagatifu Solange, Epimaque, Gordiani, Isidore umuhinzi wa mbere. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 11, murongo wa 19 kugeza kuri 26. Abavandimwe bari batatanijwe n'ibitotezo byavutse igihe cya Stefano, baragenda bagera muri Fenisiya, Ishipure n'Antiyokiya, ntibagira undi batangariza ijambo ry'Imana uretse Abayahudi bonyine. Ariko bamwe muri bo bakomoka muri Shipure no muri Sireni bageze i Antiyokiya bamenyesha n'Abagereki inkuru nziza ya Nyagasani Yesu. Ubasha bwa Nyagasani burabakomeza, bigatuma umubare w'abahinduka bakamwemera urushaho kwiyongera. Bavandimwe, aba bantu bamamaza Yesu, izi ntumwa za Yesu, Stefano n'abandi bakurikiye Nyagasani, bafite umurava, kandi uwo murava ntubabuza guhura n'ibigeragezo. Muri iki gihe twiyo duhuye n'ibigeragezo,
umurimo wacu waba umurimo usanzwe cyangwa umurimo w'Imana dukora usanga dutangiye kuganya dutangiye kuvuza induru dutangiye mbese biracitse ibigeragezo nibiracitse ariko kuva mu ntangiriro ya Kiliziya abigishwa ba Yesu bahuye n'ibigeragezo bikomeye ariko ibyo bigeragezo ntibyigeze bihungabanya ukwemera kwabo Kristo wazutse aradutuma kandi hadutuma ni mu birura tuzahura n'ibirura by'amoko menshi ntituzagira ubwoba Stefano nabandi biyemeje gukurikira nyagasani baramaramaje ibyo bazahura nabyo byose baramaramaje umubare w'abemera ukarushaho kwiyongera dusabire ubutumwa bwa Kiliziya dusabira bigisha inkuru nziza kugira ngo koko umubare w'abemeranya gasane wiyongere ariko umubare ujyane no guhinduka nyabyo kuko dushobora kubona umubare ariko ntitubona abakirisitu ubasha bwa nyagasane rero ngo bwarabakomezaga bigatuma umubare w'abahinduka bakamwemera urushaho kwiyongera nuvuga ko n'ubuhamya bw'aba bavandimwe bwatumaga uyu mubare wiyongera ese twebwe y'abantu batubonye baremera y'abantu batubonye bamenye Imana cyangwa harabayanga akavuga ati niba gusenga ari biriyo nzigumira ukonde tujya tukumva izo mvugo kabona umuntu arasenga akavuga ati niba umuntu niba gusenga ari biriyo ibyiza nuko ntasenga bivuze ko iyo usenga ntiwera imbuto nziza utukisha izina ry'Imana ugafunga n'umuryango w'abashaka kwinjira iyo nkuru nziza iyo nkuru iza kugera kuri Kiliziya Yeruzalemu maze bohereza Barinaba i Antiyokiya ngo agereyo abona ineza Imana yari yabagiriye biramushimisha nuko arabihanangiriza ngo bizirike kuri nyagasani babikuye ku mutima koko rero Barinaba yari umunyangeso nziza wuzuye roho mutagatifu n'ukwemera bityo abantu benshi biyongera kubemera nyagasani nuko Barinaba agitarisi gushaka Sawuli aha musanze amuzani i Antiyokiya bahamara umwaka wose bakorera iyo Kiliziya kandi bigisha inteko nyamwinshi y'abantu aho Antiyokiya nyine niho abigishwa bitwe bwa mbere na mbere abakristo iki gitutsi cyiza cy'izina ryaturutse Antiyokiya aho Barinaba yoherejwe gushaka Sawuli hanyuma bakakorera ubutumwa umwaka wose bagasiga byose bakegukira inkuru nziza icyampa ngo natwe twegukire ijambo ry'Imana maze tuba abakristo banyabo duhabwe izina ridasebya Kristo kandi tumukorere koko mu byacu byose mu gihe cyacu cyose suko abantu batari bafite imirimo yabo bwite ahubwo nuko bahisemo gukorera nyagasani turazirikana kandi Zaburi ya 86 mahanga mwese nimusingize Uhoraho nibyo nyagasani ni umwami nitumusingize rero kubera ibyiza akora Ifanji ntagatifu yo turayisanga kwa Yohani umutwa 10 murongo wa 22 kugeza kuri 30 muri icyo gihe Yerusalemu bahimbazaga umunsi mukuru wo gutaha ingoro y'Imana hari mu itumba Yesu yagendagendaga mu ngoro munsi y'ibaraza rya Salomoni Abayahudi baramukikiza baramubaza bati uzakomeza kuturerega na ryari niba uri Kristo witwerurire ubitubwire hari igihe umuntu yanga kumva agashaka impamvu zivuye ku bandi ntabwo numvise uriya muntu avuga nabi ntabwo numvise uriya muntu ntabwo ibyo avuga bikora ntabwo mbese ugasanga urasobanura ibijyanye no kutemera kwawe bivuye ku bandi abantu nabo barenderanya kuri Yesu ni ryari Yesu atavuze ni ryari atabasobanuriye iby'ingoma y'Imana ni ryari atakoze ibitangaza mu maso yabo ni ryari atabiyeretse ariko ntibashatse kumwemera none bati uraturerega kugeza ryari
ni kenshi natwe tuba dufite ibibazo aho kugira ngo tubikemure tugashakira igisubizo ku bandi kandi tukagaragaza ko ibyitwarire yacu itaduturutseho tutari ba responsable b'uko twitwaye ahubwo ari ukubera ko ndi mubi kubera ko nkoze nabi kubera ko narakaye kubera ko navuze nabi kubera ko ariko mu byukuri ntago ari kubera ko iri muri nje ntago iri inyuma yanje ntago iri hirya yanje buri wese rero yisuzume tukwiye kumera nk'aba bantu abayahudi babwira Yesu ngo uzakomeza kuturega kugeza ryari ngo twange kwemera ukuri hanyuma twitakana Imana ngo Imana ntacyo yakoze Yesu yavuze ukuri kuva yinjiye muri iyi si uwashatse kukumva yarakumvise n'uyu munsi wa none hari abamwumvise hari n'abadashaka kumwumva ariko ukuri kwe kwaramenyekanye niba mvuze ababwira ati ndababwira mukanga kwemera ibikorwa nkora mu izina rya data nibyo bihamya ibyanjye mwe ntimwemera kuko mutarabo mu ntama zanjye abakuri inzira ku murima mwanze kwemera ni muri mu ntama zanjye Yesu icyo nkunda ntabwo asigiriza muri iki gihe turasigiriza bikabije ubusambanyi tukabwita urukundo cyangwa uburenganzira ubu abantu bafite ngo uburenganzira bwo gusambana kugeza naho duha abana bacu bibibondo imyaka 10, 12 kugera tukabaha udukingirizo mu burenganzira bwabo mu mashuri hakajyamo udukingirizo nyagasani n'ikizire n'ikizirizwe bantu mu nyumva umenye ngo niba uri umurezi ukemerera umwana wawe gukoresha agakingirizo niba uri umubyeyi ukemera umwana gukoresha akagakingirizo aho kumwigisha indangagaciro aho kumutoza umuco na kirazira kera cyaraziraga mu Rwanda kwica noneho kwica uruhinja ubu rero noneho ushobora kunyarukira muri farumasi ukagura kanini kajya munsi ukakamira ubwo nuvuga ngo ura programa kuri buhure n'umuntu ukabishyira muri gahunda hanyuma ukanashaka n'uburyo bwo kujya kugura ko kanini ari ucuruza ko kanini ari ugatanga ari ugira inama zo kugafata twe abo bose bari mu cyaha kimwe mureke rero tuzibukira icyaha rubyiruko nimumenye ko ubuzima ntibugurishwa ubuzima ntibugurwa ntibunasimburwa uko wica umubiri n'umutima wawe urapfa mubyeyi menya ngo rero umwana wawe hakiri kare umutoza ingeso nziza n'imico myiza naho ubundi turabiba urupfu kandi tuzasarura urupfu Imana idufashe ntabwo Yesu yigeze asigiriza ibingibi dusigaye tuvuga ngo nakomeretse abantu ngo ntabababaza ngo ntiyambure umugati oya niba uri umukristu bawe cyangwa urorere Kiliziya Gatolika ivuga yuko abashakanye bakoresha uburyo bwa kamere kandi ubwo buryo ni scientifique byaragaragaye ni uburyo bwemewe na science mushobora kubwiga mukabukoresha Kiliziya Gatolika ndetse n'andi madini yose numva ntarishyigikiye gukuramo inda cyangwa se gukorera imibonano mpuzabitsina mu by'ukuri usanga ikibazo ntabwo kikiri ubusambanyi ikibazo cyabaye gutwita icyo ni cyo kibazo gikomeye duhanganye nacyo ibindi byose twabishyize ku ruhande Yesu rero ati narababwiye mwanga kumva mwanga kwemera ibikorwa nkora mu izina rya data nibyo bihamya ibyanjye mwe ntimwemera kuko mutarabo mu ntama zanjye intama zanjye zumva ijwi ryanjye ndazizi nazo zikankurikira nziho ubugingo bw'iteka kandi ziteze gupfa bibaho byongeye kandi nta n'uzazinkura mu kiganza data wazimpaye aruta byose kandi nawagira icyo ashikuza mu kiganza cya data jye na data turi umwe
bavandimwe rero ushaka gukurikira imana akurikiza ijambo ryayo nta kindi ahasigaye muvandimwe mwifurije kugendana na Kristo mwifurije kuyoborwa nawe ugira amahoro ugira umugisha we urakabaho Shalom Kristo Yesu akuzwe turi kwa gatatu tariki ya 11 kwezi kwa gatanu 2022 turahimbaza abatagatifu Estela na Mamerti abiziza bazina babo mbifurije umunsi mwiza isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 12 murongo wa 24 kugeza kuri 25 n'umutwe wa 13 murongo wa mbere kugeza kuwa gatanu muri iyo minsi ijambo ry'Imana rirushaho gukura no kwamamara naho Barinaba na Sawuli barangije umurimo wabo i Yerusalemu bagarukana na Yohani bitaga Mariko twibuke ko Barinaba yafashije cyane Sawuli kugira ngo abakristo bamwemere bamutinyuke yaramuherekeje rero mu nzira ze za gitumwa dushimira Imana kubera abantu bose batugirira neza mu buzima bw'ubutumwa mu buzima bw'iyogeza butumwa mu buzima bwacu bwa gikristo buri gihe hari abantu Imana isuha ishyira ku nzira yacu kugira ngo batubere nk'abamarayika muri kiliziya ya Antiokia hari abahanuzi n'abigisha aribo Barinaba Simeoni bitaga umwirabura na Rusiyusi w'i Sireni Manaheni wari wareranywe n'umwami Herodi na Sawuli igihe bari bateraniye gusenga kandi basibye kurya Roho Mutagatifu arababwira ati Barinaba na Sawuli nimubashyira ukwabo bajye gukora umurimo nabahamagariye Imana ihora yitorera hari abantu ishyira ku ruhande kugira ngo bazayikorere suko wenda ari bitangaza baruta abandi ariko Imana ihitamo ku buryo ishatse kandi igira impuhwe buri gihe mu muhamagaro wacu haba harimo impuhwe z'Imana Barinaba na Sawuli Imana ibashyize ku ruhande kubera ubutumwa ibafitiye nawe wasanga uyu munsi nyagasana gufitiye ubutumwa ese wabwemera ese uriteguye hari Imana ibidufitiye ubutumwa yabo tugezeho tukayitarutse urabona nge sinabishobora genda ubwire kanaka urabona ngewe reka nta mbaraga mfite sinzi kuvuga sinize cyane dufite impamvu zitarangira zituma twanga ubutumwa ariko Imana yagutoye ikuzi neza ntabwo Imana yibeshya iyi Imana iguhaye ubutumwa ikuzuza n'imbaraga Barinaba na Sawuli nabo Imana izabasendereza imbaraga zayo kugira ngo bajye gukora umurimo Imana yabahamagariye nuko bamaze gusiba kurya no kwambaza babaramburaho ibiganza barabohereza ubwo Barinaba na Sawuli batumwe na Roho Mutagatifu bamanukira i Seleukiya aho bafatiye ubwato berekeza mu kirwa cya Shipure bageze i Salamina bamamaza ijambo ry'Imana mu masengero y'Abayahudi ubwo bari kumwe na Yohana umufasha wabo buzuye Roho Mutagatifu barajyanye kujya kwamamaza Yezu bisaba kuyoborwa na Roho Mutagatifu kuko utayobowe na Roho Mutagatifu wayoborwa n'ibyo usanze wayoborwa n'amarangamutima wayoborwa n'abo muhuye mu nzira ni ngombwa ko tuyoborwa na Roho Mutagatifu kugira ngo tubeho mu gushaka kw'Imana nyagasani ngwino tumurikire kugira ngo huko natwe tumurikiwe n'ijambo ryawe tubashe kwamamaza kandi tubifashwemo n'imbaraga za Roho Mutagatifu turazirikana kandi Zaburi ya 66 Mana yacu imiryango yose ni gusingize murabizi mwese ntacyo dushoboye ariko Imana iduha kwisingiza maze tukanezerwa Ivanjili ntagatifu yo turisanga kwa Yohani umutwa 12
murongo wa 44 kugeza kuri 50. Muri icyo gihe Yesu arangurira ijwi atunyemera sijya abayemeye ahubwo abayemeye uwantumye, kandi rero umbona ababonye n'uwantumye. Ukunda Yesu akunda na Data, kuko Yesu akorana na Se. Birashimishije ukuntu Yesu yishimira gukorana na Se. Muri iki gihe niba hari ikintu gikomeye, nuko abantu bashobora gukorana neza. Abantu batikunze, abantu batirebye, abantu batiraririye, abantu batavangirana, gukorana n'abandi neza ni ikintu gikomeye. Ni umugenzo mwiza kugira ngo ukorane n'abandi, bisaba kwicisha bugufi, ukemera ko abandi bashoboye, ukarangiza neza ibyo ushinzwe kugira ngo utababangamira, kandi ukumva ko undi nawe afite umwanya, afite ibitekerezo, afite icyo yageraho yanagufasha nawe. Nta mugabo umwe, niko bavuga mu Kinyarwanda. Yesu rero na Se barakorana, nta urwanya undi, nta uhigikundi, nta urengera undi, ni ukuvuga ngo bakorana mu bumwe bwuzuye. Ubumwe rero babudusige, natwe twige gukorana. Abantu dukorana tubishimire, abantu dukorana tubasabire, tubasabire ibyiza, twirinde amashyari, kuko ntabwo uri ku isi wenyine. Ntabwo uteze kuzigera ugera ku byo wifuza uri wenyine. Buri wese rero akeneye undi, nubwo yaba ari wa undi mutoya. Ariko Yesu na Se we bakorana neza mu bumwe bwuzuye butajegajega. Yesu ati, naje mu nsi ndi urumuri kugira ngo unyemera wese adahera mu mwijima. Yesu ni urumuri rw'amahanga. Yesu yaraje ngo ureke kugenda mu mwijima. Ni urumuri rw'ubuzima bwawe, ni urumuri rw'umutima wawe. Nyagasani, ngwino usure umwijima undimo, ugende ukendera. Nihagira uwumva amagambo yanjye ntayakurikize, singe umucira urubanza, kuko ntazanywe no gucira isi urubanza, ahubwo naje gukiza isi. Aha rero niho nkundira Yesu, ntabwo Yesu ari umucamanza nk'abo tusanzwe tuzi. Yesu ni umukiza, Yesu ni urumuri. Ungaya kandi ntiyakira amagambo yanjye, afite umucamanza we. Ijambo navuze ni ryo rizamucira urubanza ku munsi w'imperuka, kuko ntavuze ku bwanjye, ahubwo Data wantumye niwe wantegetse ibyo mvuga n'ibyo nzavuga. Kandi nzi ko itegeko rye ari ubugingo bw'iteka. Jye rero ibyo mvuga mbivuga uko Data yabimbwiye. Yesu ntajya busanya na Se. Muri iki gihe hari abantu benshi bafite imvugo ibusanya, imvugo itari mu kuri, imvugo irimo uburyarya, imvugo irimo ikinyoma, imvugo irimo kwiyerekana. Ariko Yesu ati, ngewe na Data ntitubusanya, ibyo yambwiye nibyo mvuga. Mu butumwa bwacu tujye twirinda kwivuga no kwiyongereraho ibyo Imana itadutumye, cyangwa se kugabanya ku byo yadutumye, wenda kugira ngo abantu bishime, banezerwe, hanyuma bumve ko ijambo ry'Imana ritabacira urubanza. Oya, tuvuge ukuri uko kuri, tuvuge iby'Imana yadutumye uko biri. Uzemera azemere, uzahakana nawe ntabwo urubanza rwe ruzaba ruturiho. Dusabe rero Nyagasani waje muri iyi si ari urumuri kugira ngo atumurikire, ariko amurikire n'abandi benshi bakeneye urwo rumuri. Iyi si iri mu mwijima, aho ikinyoma, urwangano, icyaha, kugira nabi, ishyari, kwireba n'ibindi byinshi byugarije umutima w'umuntu. Nyamara amahoro nta handi ari, nta handi hari umukiro, ni kwa Yesu. Icyama abantu bakabimenya, abantu bifuza umunezero ariko bagahunga Yesu, bakanga Yesu, bakagaya Yesu, bagatuka Yesu.
none se ko Yesu ari we soko y'ibyiza byose n'umuhungu uzabikuraye nagira ngo nkubwire ko ibyo se kibazaguha bizaba ari igicagate kandi umunsi wose azabikwishyuza na ibyishimo byo kwa Yesu ni ibyishimo bihoraho bisendereye utunga waba urwaye waba uri muzima waba ubabaye waba wishimye ibyishimo byo kwa Yesu nta mupaka bigira nyagasani rero aduhundagazemo ibyo byishimo tumwemere kandi tumwamamaze akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa kane tariki ya 12 kwezi kwa gatanu 2022. Turahimbaza batagatifu Akili, Nereyi, Pankras, Imelda na Epifano. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mutwe wa 13 murongo wa 13 kugeza kuri 25. Bavuye mu kirwa cya Shipure berekeza muri Aziya, Pawulo na bagenzi be bafatira ubwato i Pafo bambuka bajya i Perige ho muri Pamfiliya. Nuko Yohani atandukana nabo yisubirira i Yerusalemu. Ubwo rero ngo bave i Perige barakomeza bagera i Antiokiya ho muri Pisidiya, ku isabato binjira mu isengero baricara. Nyuma y'isomo ryo mu gitabo cy'amategeko n'abahanuzi, abatware b'isengero babatumaho bati bavandimwe, niba hari amagambo mufite yashishikaza rubanda ngaho nimuvuge. Birashimishije ukuntu aba bavandimwe bahuye na nyagasani Pawulo na bagenzi be bamamaza inkuru nziza aho bageze hose. Bavandimwe, urebye igihe dukoresha dukora ibyacu, ukareba igihe cyacu dukoresha twiyitaho, ukareba igihe dukoresha tuvuga amagambo, tubara inkuru, tureba WhatsApp, tureba filime n'ibindi, ariko hagera kuvuga inkuru nziza twese tukareba hasi, mbese ugasanga umuntu agize ubwoba, undi yihugiyeho, undi nta mwanya afite. Hari abantu njya ntumira bazaze mu nyigisho cyangwa gusenga kuko ati rwose njyewe nta mwanya ngira, ariko ntasiba ubukwe, ntasiba ibitaramo, ntasiba siporo, ntasiba kureba televiziyo n'ibindi n'ibindi. Ejo nari mumuganira n'abanyeshuri banjye mbabwira ko mbona mufite imyitwarire mibi bimeze gute. Turaganira, umwana arambwira ati uzatubwirira ababyeyi bajye baduha umwanya tuganire. Mutekereze aho umwana yifuza kuganira n'umubyeyi we ataramupfushije. Babyeyi rero rwose ndabasabye, ndabinginze mushaka umwanya w'abana, kuko umwana uburiye umwanya bizakugiraho ingaruka, nawe bimugireho ingaruka. Nubwo wamuha ibya mirenge ntago biruta urukundo wamukunda. Rero Pawulo na bagenzi be biyeguriye inkuru nziza barayitangira, bakora ibishoboka byose aho bageze hose. Si uko bagira amagambo menshi, nuko bakunda Imana kuruta byose, bakumva bayivuga aho bageze hose no mu byo bakora byose. Pawulo rero arahaguruka atinuba, atijijishije. Hari abantu munasaba serivisi ugasanga barabanza kuburana cyangwa se barijijisha cyangwa se ntabwo batanga bishimye, ukabanza kubinginga, ukabanza kubapfukamira. Pawulo we suko bimeze arahaguruka, amaze kubacecekesha ikiganza aratera ati bayisiraheli namwe abatinya Imana nimunyumve. Pawulo afite ububasha ahabwa na nyagasani, arabacecekesheje mu izina rya nyagasani, mwumve inkuru nziza.
dufite ikibazo uyu munsi cy'abantu baza mu nsengero ndya muri za kiriziya bahora bavuga badashobora guciceka ngo bumve ijambo ry'Imana baganira bitaba za telefone begisha no ibyo byose niho bitangirira utacyubaha ingoro y'Imana birumvikana asohoka n'ubundi uko yaje Pawulo rero ati nimunyumve Imana ya Isiraheli umuryango wacu yitoreye abasekuruza bacu ibaha kurokoka igihe bari abasuhuke mu gihugu cya Misiri hanyuma ihabavanisha ububasha bwayo bukomeye ibitaho mu myaka 40 yose bamaze mu butayu nuko imaze kwimura amahanga 7 mu gihugu cya Kanahani ibagabira icyo gihugu ho umurage ibyo byose byamaze imyaka igera kuri 450 Pawulo arahera ku mateka yabo mateka bose bemera kandi amateka yuzuyemo imbaraga z'Imana Imana imaze kuhigika nubwo abayisraeli basabye umwami Imana baha Sawuli mwene Kishi wo mu muryango wa Benyamini amara imyaka 40 ku ngoma Imana imaze kumuhigika ishyiraho Dawudi ngo habere umwami ari we yatanzeho icyemezo iti nabonye Dawudi mwene Yese umuntu nguye ku mutima uzakora ibyo nshaka byose Dawudi umuntu uguye Imana ku mutima Dawudi umuntu wishimirwa n'Imana Dawudi igihangange ari kuzi ko hari ikindi gihangange kimusumba nyagasani Mu rubyaro rwe rero nkuko Imana yari yabisezeranije niho yakuye Yesu umukiza wa Isiraheli mbere yo kuza ko Yohani yatangarije abayisraheli bose batisimuye kwisubiraho nuko ajya kurangiza ubutumwa bwe aravuga ati ntabwo nduwo mukeka ahubwo harugiye kuza nkurikiye nkaba nakwiriye no guhambura udushumi tw'inkweto ze Yohani urugero rwo kwicisha bugufi Yohani utabangamira Yesu na rimwe hari abantu babangamira abandi mu butumwa wabona undi atera intambwe ukamuca ikirenge wabona undi yageze kukiza ukamusenye cyangwa ukagisenya ariko Yohani yubashye ubutumwa bwa Yesu yamubona akajya ku ruhande ati uyu we sinkwe no gupfundura udushumi tw'inkweto ze uyu nange niwe nkorera Ese ko twese dukorera Imana imwe dupfiki turwanira iki amakimbirana vahe nyagasani ngwino duhe kumenya umwanya wacu tuwishimire kandi dufashe nabandi tunabishimire abo duhuje ubutumwa kandi n'abaturushingabire nabo tubagusingirize turazirikana kandi Zaburi ya 88 tuzaririmba iteka ryose impuhwe za nyagasani kuko nyagasani uri umunyampuhwe kandi ndagushimira ko utubeshejeho mu mpuhwe zawe ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Yohani umutwe wa 13 umurongo wa 16 kugeza kuri 20 muri icyo gihe Yesu yari amaze koza ibirenge by'abigishwa be arababwira ati ndababwira ukuri koko nta mugaragu usumba shebuja kandi ntumwa ntisumba uwayitumye Mureke rero dusaba Imana kwicisha bugufi. Muri iki gihe hateye ibintu byo kwikuza. Umuntu akisumbukuruza akigira igitangaza. Rimwe na rimwe akitwerera ibitari ibye kugira ngo abantu bamwubahe ku ngufu. Ariko burya kimwe mu bintu nabonye ni ukwishaka icyubahiro ku ngufu. Ntabwo kirama. Nyagasani rero adukwicisha bugufi kuko niyo nzira Yesu yahisemo kumanuka akaza muri iyi si akababara akagirirwa nabi agasonza agakora iyo byose ni nzira yo guca bugufi none rero twebwe uwo twakurikiye nitutamukurikiza tuzaba tugipfana iki kindi ukunda Yesu yige guca bugufi amanuke yigire mutoya kandi yibuke ko uwakorera ari nyagasani abariwe uhabwa icyubahiro mbere yacu nta mugara gusumba shebuja
kandi intumwa ntisomba wayitumye. Ubwo mumenye ibyo muzahirwa nimubikurikiza. Simvuze mwese aho natoye ndabazi, ariko ibyanditswe bigomba kuzwa ngo uwo dusangira umugati niwe wanteye umugeri. Ntuzatangare, uzagambanirwa n'inshuti zawe za hafi n'abavandimwe, ariko na Yesu byamubayeho. Ntabwo rero waruta Yesu. Nyuraho yanyuze, kandi nugera mu bya Yesu yanyuzemo uzavuga uti iyi ni isaha yo gusa nawe kurushaho. Mbaburiye hakiri kare bitaraba, ngira ngo umunsi byabaye muzemere ko nduriho. Ndababwira ukuri koko, uwakiriye uwo ntumye nijya aba yakiriye, kandi unyakiriye aba yakiriye uwantumye. Bavandimwe, Yesu Kristo yaradutumye, ariko yatumye n'intumwa ze. Tuzifashe, tuzibe hafi, tuzisabire, tuzakire mu rukundo. Si uko yenda ari intungane Imana yabatoye, ariko Imana yabihitiyemo. Nk'uko natwe tugirira neza nta kiduciye, ugirira neza intumwa ya Yesu abagiriye neza Nyagasani wamwoherereje. Turangamire rero Yesu Kristo, duharanire gusa nawe kandi tumukorere muri byose. Akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu, tariki ya 13, kwezi kwa gatanu, 2022. Turahimbaza abatagatifu Rolanda, Hiberti, Forne, Maria Dominika, Mazalero, umubikira, abizihiza, bazina babo bifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa 13, umurongo wa 26 kugeza kuri 33. Mu isengero ry'i Antiyokiya ho muri Pisidiya, Pawulo araterura ati, bavandimwe, mwaba urubyaro rwa Aburahamu, mwaba se abatinya Imana, iri jambo ry'umukiro ni mwe ryohererejwe. Koko rero abaturage b'i Yerusalemu n'abatware babo birengagije Yesu, maze mu kumucira urubanza barangiza batyo ibyo abahanuzi bavuze bisomwa kuri buri sabato. Nubwo batabonye impamvu n'imwe yo kumwicisha, basabye Pilato ngo amwice. Bavandimwe, inkuru nziza ntihinduka. Pawulo arasubiriramo Abayisraheli ibyo bitwaza byose, nyamara bibabuza kwakira inkuru nziza. Kwitwaza kuvuka kuri Aburahamu, ibyo ntibihagije. Hakenewe kwakira Kristo, wa wundi wabambwe, wa wundi wababaye, wa wundi watotejwe, wa wundi waciriwe urubanza. Uyu nguyu kutamwemera ni ugupfa, ni ukubura ubuzima. Nubwo yapfuye ubu ni muzima, kandi ibyamwanditsweho ni ukuri kuzima. Atari ko Imana yaramuzuye mu bapfuye, amara iminsi myinshi abonekera abari barazamakanye nawe kuva muri Galileya kugera Yerusalemu, ari nabo bahamya babyo muri rubanda kugeza na n'ubu. Natwe rero turabemenyesha iyo nkuru nziza. Natwe rero Pawulo ntabwo ari wenyine mu murimo w'iyogezabutumwa. Ntabwo dushobora gukora umurimo w'Imana turi twenyine. Bavandimwe, turakeneranye, buri wese akeneye undi, haba mu isengesho, haba mu bikorwa bya buri munsi, kugira ngo dufatanye kwamamaza Kristo wazutse. Kandi koko Kristo ni muzima, inkuru nziza ikeneye wowe nanjye n'undi, kuko abatayimenya ni benshi, abibwira ko bayizi kandi batayizi ni benshi, abari mu mwijima ni benshi.
Pawulo ntajya atindiganya, ntajya abura umwanya w'inkuru nziza. Ati turi abagabo, turi abahamya muri rubanda kugeza na n'ubu. Natwe rero turabamenyesha iyo nkuru nziza. Iryo sezerano Imana yagiranye n'abasekuruza bacu yararidusohoreje twebwe abana babo igihe yazuraga Yesu nk'uko byanditswe muri Zaburi ya kabiri ngo uri umwana wanjye nakwibyariye uyu munsi. Imana itanga ubuhamya ku mwana wayo kugira ngo tumwemere. Nyagasani twongerere ukwemera kugira ngo twemere koko uyu mwana w'Imana waje mu isi kugira ngo tugire ubuzima kandi tubugire busendereye. Nta kintu cyiza kuri iyi si cyaruta kumenya Yesu. Nta kintu cyiza watunga na kimwe kuri iyi si kiruta Yesu. Bavandimwe, reka rero tumusange. Nta byago nko kuba ibyiza byaraduteguriwe tukazabyibuza. Imana ikugereho, ikwiyereke kandi n'ukuri ubone urumuri. Dore ko muri iki gihe umwijima utembera mu bantu ndetse no muri babandi bitwa ngo barasenga. Umuntu akabaho nk'abandi badasenga kandi yiyita umukirisitu. Nyagasani rero atwiyereke maze tumwumvire uhereye uyu munsi. Niwumva ijwi rye nyamuneka ntunangire umutima wawe. Pawulo rero atubere urugero mu iyamamazabutumwa, atubere urugero rwo kuvuga ashize amanga, atabeshya, adaca ku ruhande, adashaka ubucuti budafite akamaro. Kuvuga ukuri ukakubwira bose, ukakuvuga n'igihe cyose. Turazirikana kandi Zaburi ya kabiri, Mana ihoraho umwana wawe wazutse naguhesha ikuzo. Nyagasani ni muzima, aleluya. Ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Yohani umutwe wa 14 umurongo wa mbere kugeza kwa gatandatu. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva ku isi ngo asange se, abwira abigishwa be ati ntimugakuke umutima. Umuntu yumvise iri jambo rya Yesu yavuga ati mu gihe cya Yesu nta bibazo byari bihari. Ariko bavandimwe, buri gihe haba hari ibibazo by'ingutu. Yesu ntiyaje ku isi ngo yirengagize ibihabera. Oya, yaraje yegera abantu, abana n'abantu, amenya ibibazo byabo. Ibyo avuga rero arabizi. Nibyo avuga mu buzima bwawe arabizi. Azi ko ufite ibibazo. Ariko aranakubwira ati nuko ku mutima. Urukundo rwa Yesu rusumba ibibazo byose dushobora guhura nabyo. Imbaraga za Yesu zisumba imbaraga zose z'umwijima zigaragarira kuri iyi si. Nkuko ku mutima rero, ibyawe Yesu arabizi, ibyawe Yesu abirimo, ibyawe Yesu azabikemura mu gihe gikwiriye. Nkuko ku mutima. Ntabwo Yesu asinzira, ntabwo Yesu yibagirwa, ntabwo Yesu arangara, ntabwo Yesu akerererwa. Ibibazo byacu abitwaye mu mutima wo kunda. Ibibazo byacu arabyikoreye. Imitwaro yacu arayikoreye. Ati nimwemere Imana nanjye munyemere. Mu nzu ya Data harimo ibyicaro byinshi. Iyo bitaba ibyo mba narabibabwiye. Ubu ngiye kubategurira umwanya. Nimara kugenda nkabategurira umwanya, nzagaruka mbajyane hamwe nanjye kugira ngo aho ndi namwe abariho muwa. Mu yandi magambo, Yesu azi neza ko abantu bafite ibibazo, ariko ni nk'aho yababwiye ati nubwo mwagira ibibazo bikomeye gute, ntimuzibagirwa aho mujya, ntimuzibagirwa ijuru. Hari igihe ibibazo biza bikadusatira tukibagirwa ko turi abagenzi bajya mu ijuru cyangwa si ijuru, tukumva ritazanatugeraho cyangwa ngo ridusange.
ariko iyo twibutse ijuru tuba twibuka amizero dufite muri nyagasani. Yezu aragiye ntadusize ntadutaye, agiye kudutegurira umwanya. Nuhura n'ibibazo ujye wibuka ko Yezu yagiye kugutegurira umwanya biguha imbaraga. Burya nta cyiza nko kwibuka icyiza kirenze ibyo uhura nabyo, uzabona nukomeza kwihangana. Nyagasani rero aduhe ubutwari kandi tumenye ko ibyiza biri imbere wa mugani w'iki gihe. Ibyiza biri imbere, noneho ibyacu nta nubwo biri ku isi, biri mu ijuru ku Mana. Aho ndi nifuza ko namwe muzahaba, aho ngiye murahazi n'inzira yaho murayizi. Yezu yatweretse inzira, Yezu yaje kutwiyereka ngo tumenye aho anyura ejo tutazayoba. Ariko abo yabibwiraga siko babyumvaga. Niyo mpamvu Tomasi amusubiza ati, nyagasani tube tutazi aho ugiye, ukabona ko twamenye inzira dute? Bivuze ko umuntu ashobora kugendana na Yezu igihe cyose kinini ariko ataramusobanukirwa. Tujya tubona abantu bahavukiye, umuntu akubwira ati, njyewe ndi umwana wo kwa pastori, njyewe iwacu havuka ababikire n'abo padiri, ariko akiberaho adafite Imana. Tomasi rero nawe abwiye Yezu ikibazo rwose, nyagasani inzira se turayibwirwa n'iki? Ubu se tuzi aho ugiye? Ntituzi inzira, ntituzi n'aho ugiye. Yezu aramusubiza ati, ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ugera kuri Data atanyuzeho. Muvandimwe nkunda, Yezu niwe nzira, ukuri n'ubugingo, ni inzira ikugeza mu ijuru, ni ukuri kugukiza, ni ubugingo bukuvana mu mwijima. Mukurikire kandi umenye ko n'umukurikira uzabaho iteka ryose. Nyagasani rero akwiyereke koko, akubere urumuri rw'inzira, akubere ukuri kukuvana mu kinyoma no mu mwijima, akubere ubugingo, maze uzabona ibyiza Imana ahishiye abayikunda. Aguha umugisha we urakabaho. Shalom, Kristo Yezu akuzwe. Turi kwa gatandatu tariki ya 14 kwezi kwa gatanu 2022. Umunsi turahimbaza Mutagatifu Matiyasi intumwa. Kwizihiza rero umutagatifu nk'uyu nguyu bitwibutsa natwe ko duhamagariwe kuba intumwa za Yezu. Ntabwo Yezu yakwishoboza ubutumwa, yagiye mu ijuru ariko ububasha bwose yarabudusigiye. Uyu munsi aragukeneye, arankeneye, twese duhagurukire rimwe tumwamamaze. Uyu munsi kandi kwa gatandatu twizirikana ku buryo budasanzwe umubyeyi wacu Bikira Mariya. Twibuke ko turi mu kwezi kwahariwe uyu mubyeyi, dukomeze tumurebereho, tumwigeho, tumwigireho, atumurikire kandi adufate akaboko. Nta cyiza nko kugendana n'uyu mubyeyi. Kuva mu ntangiriro za Kiliziya yabanye n'intumwa, n'uyu munsi ubaye intumwa ya Yezu ukamuhamagara yaguherekeza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa mbere, umurongo wa 15 kugeza ku 17, umurongo wa 20 n'umurongo wa 21 kugeza ku 26. Muri iyo minsi Petero arahaguruka ahagarara hagati y'abavandimwe bari bateraniye aho, bageze nko ku 120. Nuko arababwira ati, bavandimwe, ibyo Roho Mutagatifu yavugishije Dawudi mu byanditswe ku byerekeye Yuda wayoboye abafashe Yezu byagombaga kubaho koko. Byagombaga kubaho. Uwo yari umwe muri twe kandi yaratorewe uyu murimo wacu. Biratangaje ukuntu Yezu atora, agatora abantu
basanzwe b'abanyabyaha b'abanyantege nke, ubundi ari twebwe iyo tugiye guhitamo abo tugendana, abo tuzakoresha, twumva dushaka beza basumba abandi. Ariko ntekereza ko atariyo kriteri ya Yesu yari afite. Uwo Yesu yahamagaye wese akamwitaba, yaramuhamagaye aramukurikira ndetse amwimariramo. Muzukuntu Yesu yari yimariye muri Yuda n'ikimenyimenyi yari yaramuhaye umurimo ukomeye wa gestion, wa management. Bavandimwe, uru ni urukundo rukomeye. Yesu atora abanyabyaha akabagira intungane. Yesu atora abanyantege nke akabubuganizamo imbaraga ze. Yesu atora abaciye bugufi akabagira ibikomangoma. Yesu atora abantu basanzwe, abo twebwe tutatora, tubaye ari twe duhitamo. Nuko Petero arimo arabibutsa ibyo byose, arabibutsa urukundo rwa Yesu aho rwabagejeje, hanyuma akabasobanurira ibyanditswe byose. Ati, nuko rero hari abagabo twagendanye igihe cyose nyagasani Yesu yari kumwe natwe, uhereye kuri batisimu ya Yohani ukageza ku munsi atuvanywemo. Ni ngombwa rero ko umwe muri bo yafatanya natwe ku muhamya w'izuka rya Yesu. Nuko bazana babiri muri bo, umwe akaba Yosefu witwaga Barisaba wari waranahimbwe ntungane, undi akaba Matiyasi. Hanyuma basenga bagira bati, nyagasani wowe uzi imitima ya bose, garagaza muri aba bombi uwo wihitiyemo kugira ngo ahabwe umwanya mu murimo wa gitumwa Yuda yaretse akajya ahamukwiye. Nuko bakora ubufindo bwerekana Matiyasi, guhera ubwo abarwa hamwe n'intumwa 11. Yesu abaramutoye. Bavandimwe, Yesu ahora atora n'uyu munsi. Hari igihe umuntu yumva yarahamagawe na Yesu akumva nta n'uwamusimbura ubaho kuri iyi si, ariko buriya ni ukwibeshya. Imana itora mu gihe ishakiye, igatora uwo ishatse, kandi kuri iyi si nta kamara ubaho. Hari umunsi nawe uzahita cyangwa ngahita. Ahubwo dusabe nyiri imyaka yohereza abasaruzi beza mu murima we, kuko no kohereza abasaruzi hari abaza bakibagirwa bohereje bagahinduka ibirura maze bakarya intama. Dusabire rero abatowe kugira ngo bakomeze kuba intungane, ariko dusabire n'abandi bataratorwa kugira ngo Imana nibahamagara bitabe. Nta ngingimira, bitabe kandi bumve ko aho Imana yaguhamagara hose wagenda. Nyagasani utugwirize umutima ugira ubuntu kugira ngo abo uzahamagara bazaze bitabe kandi bagukorere by'ukuri. Turazirikana kandi Zaburi 112. Uhoraho yamwicaje hamwe n'abakomeye mu muryango we. Bavandimwe, Yesu Kristu Imana yaramukunze, musiga amavuta imugira igihangange. Ubu ni umwami wacu, agenga ibiriho byose, ibigaragara n'ibitagaragara. Ivanjiri ntagatifu iyo turayisanga kwa Yohani 15 umurongo wa 9 kugeza kuri 17. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva ku isi ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati, uko data yankunze niko nanjye nabakunze. Uko data yankunze, nimugube mu rukundo rwanjye, nimwubaha amategeko yanjye, muzaguma mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye nubaha amategeko ya data maze nkaguma mu rukundo rwe. Yesu ahora yumvira data, agahimbazwa n'amategeko ye. Muri iki gihe amategeko y'Imana twayaciye amazi, andi twarayahindaguye uko tubishaka, andi twarayasibye, andi twayambuye agaciro. Nyamara uwubahiriza amategeko y'Imana
niwe ugoma mu rukundo rwa Yesu. Niyo mpamvu uru rukundo rw'ikigerwa nakonje. Rwarakonje kuko twibagiwe urutanga. Rwarakonje kuko twahinyuye Imana. Rwarakonje kuko twirengagije Imana. Rwarakonje kuko dushaka kubaho uko tubyumva, uko tubishaka, hanyuma amategeko y'Imana tukayahigika, ndetse tugafasha n'abandi cyangwa tukayibatoza ngo iby'Imana ntacyo bivuze. Bavandimwe, nitutangira guhigika amategeko y'Imana, tuzabona ibyago bikomeye, kuko ntabwo wakwifuza ibyiza uhunga ubitanga. Ibyiza rero bikomoka ku Mana, ibitavuye ku Mana bimungwa vuba. Ibyo mbibabwiye ngira ngo ibyishimo byanjye bibabemo, uni Yesu, kandi ngo ibyishimo byanyu bisendere. Kimwe mu bimenyetso bikomeye biranga umuntu wahuye n'Imana ni ibyishimo. Suko badafite ibibazo, suko badafite ingorane z'ubuzima, kuko ingorane zose turazisangiye. Isi abakunda Imana bahahiramo niyo si abapagani bahahiramo. Akazi abantu bakora niko abakunda Imana bakora, nako n'abapagani bakora. Ariko hari uburyo wakunze Imana cyangwa ukundwa n'Imana abaho bitandukanye n'ibyo basanzwe. Ahora n'ibyishimo bisendereye, kuko isoko y'ibyishimo ibituye mu mutima we. Nyagasani raduhe ibyishimo. Hari abantu batajya seka, kabona umuntu rwose yabaye umurakare, yewe n'umuntu ukiri muto ugasanga akambije agahanga. Muri iki gihe tubona abantu bakiri bato, urubyiruko, ariko bashaje, babishye, bariye umwanda. Buriya rero umukristo wariye umwanda aba atagifite Yesu. Umukristo ukambye agahanga kuva mu gitondo kugeza nimugoroba aba adafite Yesu. Nyagasani, ngwino dukize umushiha, ngwino dukize gufunga isura, gufunga shinyo, ngwino uduhe umutima usendereye amahoro. Hari umuntu umerutse kujya gushyingura, abantu bamutangaho ubuhamya bati yitwaga twamuhimbye Mahoro. Ni ukuvuga ko yagiraga umutima mwiza, agafasha abandi bakabona ari amahoro. Wowe se abantu bakwise izina bakwita nde? Abo mukorana, abo muturanye, abo mubana buri munsi bakwise izina bakwita nde? Buri wese cyangwa se wenda wasanga unarifite bakwise nde? Yesu ati ibyishimo byanjye bibabemo kandi ibyishimo byanyu bisendere. Ni ukuvuga ko ibi byishimo si twe tubyiha, nyagasani azabiduha, nitubihabwa na Yesu bizasendera. Ngirire itegeko mbahaye, nimujye mukundana nk'uko nanjye nabakunze. Ntawagira urukundo ruruta urw'umuntu hari amagara ye kubera inshuti ze. Mwa muri inshuti zanjye igiye mukora icyo mbategetse. Gisinyi bitabagaragu, kuko umugaragu atamenya icyo shebuja akora. Ahubwo mbise inshuti, kuko namenyesheje ibyo numvanye data byose. Simwe mwantoye, ahubwo ninjye wabatoye, maze mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto, kandi imbuto yanyu igumeho. Bityo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye azakibahe. Icyo mbategetse ni uko mukundana. Bavandimwe, ukunda Yesu akunda abandi, ukunda Imana akunda abandi. Muri iki gihe hateye indwara yo kwihugiraho no kwikunda no kwireba, nyamara umuntu wireba ntateze kuzihaga. Mureke dusabe Nyagasani aduhe urukundo, aduhe umutima ufunguye, twemere gukunda abandi, kandi gukunda abandi bitubeshaho. Uko Imana yadukunze ntakiduciye, natwe dukunda abandi ntacyo tubaciye.
nyagasani adukize indwara zo kunaniza abandi hanyuma twimike urukundo aho tunyuze hose. Yezu wadukunze mbere akadukunda nta kiguzi akadukunda atagera akwiyereke kano umugisha we uguhoreho urakabaho.